만 안 가서 구슬아봐. Shalom, ndagushuje mwene data muri Kristo Yesu, inshuti zacu, abatureba cyangwa batwumva bari mu bihugu bitandukanye, ndetse n'abari mu Rwanda, Imana ibahe umugisha. Maze nanjye nitwafuruje Yanse Mutabaruka, ndi umuvugabutumwa bwiza. Hanyuma wenda bwaba ari bwo bwa mbere wari umbonye, n'ubundi dukunze kuba kuri channel ya BOPC TV, tubwiriza ubutumwa bwiza ndetse no ku yandi machannel atandukanye, cyane cyane kuko muri iyi minsi hari niho nabonye nibwo buryo turimo tuvuga dukora ivugabutumwa. Rero dushima Imana ikomeje kuturinda, ikaba duhaye umwanya mwinguye tubane namwe tuganira ijambo ry'Imana. Munyimeye dusenga Imana, turagushimiye Imana ishobora byose, tuguhaye icyubahiro, tugushimiye kuba utwemereye kugaragara kuri iyi channel tuvuga ijambo ryawe. Twemereye tuvuge tubwirijwe nawe, imbaraga z'umwuka wera zibane natwe mu izina rya Yesu tuseye twizeye, amen. Reka dusome ijambo ry'Imana hanyuma tuganire ijambo Imana yadushyize ku mutima. Aravuga ngo Yosefu ageze kuri bene se bamwambura ya kanzu ndende, baramufata bamujugunya muri rwa rwobo kandi rwarimo ubusa n'amazi yari arimo. Bicazwa no kurya umutsima, bubuye amaso babona itara ry'Abashimayeli bavuye i Gileyadi, bagera bafite ingamiya zihetse imibavu n'amavuta yomora n'ishangi babijyanye muri Egiputa. Yuda abwira bene se ati, twe kwica mwene data n'amaraso ye byatumarira iki? Nimuze tumugure na bariya Abashimayeli, amaboko yacu ye kumubaho kuko ari mwene data, tukaba turi akarakamwe. Bene se baramwumvira. Hahita Abamidiyani batundaga bakura Yosefu bamukura muri rwa rwobo, bamugura n'Abashimayeli ibice by'ifeza 20, bajyana Yosefu muri Egiputa. Reka dusoreze mu rwandiko rw'Abaheburayo ibice 2 umurongo wa 18, haravuga ngo kuko ubwo yababajwe no kugeragezwa ubwe abasha no gutabara abageragezwa bose, amin. Dusubiremo, kuko ubwo yababajwe no kugeragezwa ubwe abasha no gutabara abageragezwa bose, amin. Ndashaka uyu munsi wa none tuganira ku ijambo nahaye insanganyamatsiko ivuga ngo kugeragezwa n'isezerano. Kugeragezwa n'isezerano. Dusomye inkuru za Yosefu, wenda turamwifashishaho gakeya, hanyuma twumve icyo Imana ishaka kuvuga natwe muri iri jambo. Uyu ni Yosefu wavutse ari umwana wa Yakobo, avuka ari umwana umwe mu bana 12, yavutse ari umwana wa 11 kuko nyuma akurikirwa n'uwo bitaga Benyamini. Noneho Bibiliya itubwira yuko bene se bamwanze, bamugirira ishyari, baramurwanya. Ni mu magambo makeya. Noneho ngo cyaje kubaho kikababaza cyane, ngo noneho yacyarageze abadodeshereza, amudodeshereza ikanzu nziza, noneho ya kanzu irushaho kuba rye. Baramwanga, bamugirira ishyari, bamwanga urunuka. Burya kuva kera kose ishyari ryahozeho, burya kuva kera kose urwango rwahozeho, burya kuva kera kose hari ibintu byinshi tubona ko abantu bangana mu muryango, ukabona umuntu ava ku muryango ukabona benshi baramuze baramwanga, ntabwo bije ubu ngubu, na kera byahozeho, kuko na kera hose Satani yahozeho. Noneho ngo ariko akajya akunda kurota inzozi, akunda kurota inzozi, umunsi umwe akajya ngo akarota ajya kubona akabona ukwezi n'inyenyeri byose byaje mwikubita imbere, ikindi gihe akongera akaryama akarota abona bajya gusenya imiba yose ikikubita hasi, uwo ugasigara uhagaze ngo yajya bivuga muri bene se, isi yajya yumva akamucyaha kuko ari yabaga yumvishe ubusobanuro bwabyo. Avuga ati ariko wa mwana, ibyo ngibyo ushatse kuvuga ni ibiki? Ushatse kuvuga ko njyewe n'abarwanda bawe twese tuzakwikubita imbere uzaduzwara? Avuga ati ngibyo uceceka agatangira kumucyaha kugira ngo kuko yari azi yuko nawe bamwanga. Noneho iyo cyaje kugera rero
ngo se aramubwira ati giye bije kureba bakuru bawe ko bameze naho ko bameze neza aho bagiye kuragira ngo aragende bakimubona aturutse kure ati dore karosaraje batishe nimuze tumufate tumwice hanyuma turebe ko bimwe ajya avuga ngo azadutwara turebe ko azabigeraho ariko nubwo bari babigambiriye hari icyo Imana imugambiriyeho reka nkubwire uriya Imana imugambiriyeho Imana guha amasezerano nubwo waca mu bikomeye uzabicamo ariko ntacyo bizagutwara niba ufite isezerano ariko ubwenge mvuga ngo ureho kugira ngo uya ngo nicare nicarane nka miliyoni eshanu kuri akawunti ariko nta sezerano mfite icyambera cyiza rwose izo miliyoni zarurira kuri akawunti nicarane amasezerano isezerano iyo rifite rirakurinda isezerano rifite rigucisha ahantu isezerano rifite rikwambutsa ahantu isezerano rifite haleluya haleluya isezerano isezerano iyo rifite warisonzanya ariko nta kibazo uburinzi ntabwo wapfa ugifite isezerano itarasohora Imana idufashe cyane baravuga ati mureke tumufate tumwice hanyuma turebe ko inzozi ze zizasohora ariko nubwo bari bavuze batyo n'Imana yari yaravuze Imana yavuze bataravuga yavuze bataravuga kandi aho yavugiye ntabwo bari bahari kenshi ivugana natwe badahari ivugana natwe badahari ariko ikabisohoreza ku mugaragara bose babireba Mana wo mu ijuru nishimwe hagati mureke tumwice tumurangize kuko ishyari ryinshi bari bafite ariko nubwo bari bavuze ibyo ngibyo hari Imana yamaze gusinya hari Imana yamaze kuvuga ngo nzakugira gutya nzagukomeza nzaguha umugisha nzakumenyekanisha nzakwagura hari Imana yamaze kuvuga abaye nabo bashaka kwivanga avuga ati henga tuburizemo amasezerano ye oya ntibishoboka ntabwo waburizamo icy'Imana avuze nta muntu n'umwe wavuguruza icy'Imana avuze ku buzima bwawe niba ari icy'Imana avuze ku buzima bwawe nubwo ubona bishobora kuba bibi intambara zikiyongera ubukene bukanga ubushomeri bukanga ukabona umaze iminsi warabuze urushako ibyo ukora byose biranga kandi ari Imana yavuze nanjye kubwira ngo mwene data wavuganye n'Imana isezerano riragerageza isezerano riragerageza kandi ugica ku muntu ukabona aragerageza ubundi reka tuvuge ibigeragezo hari ibigeragezo by'amoko atatu abantu bajya bacamo wenda bishobora kuba binaregera ngo bavuge kuri ibi bitatu icya mbere ni ikigeragezo umuntu yishyizemo ubwe ikigeragezo umuntu ubwe yishyizemo ikigeragezo cya kabiri ni ikigeragezo uturutse kuri satani nka cya kindi Yobu yanyuzemo nka bya bindi Yobu yanyuzemo nyine akagerageza uko Imana yari yamubwiye ati genda umugerageze amatungo akamushiraho ubutunzi bukamushiraho abana bakamushiraho ikigeragezo giturutse kuri satani hakaba n'ikindi giturutse ku Mana Imana yemera ko tugeragezwa icyo giturutse ku Mana kenshi rero ibirimo dutegura ibirimo itwigisha ibirimo igize itwigisha kuko hari igihe nuna ko hari ahandi heza yifuza kutujyana rero iyo umuntu ari mu ishuri aba ari mu ishuri uri mu munyeshuri nyine hanyuma icyo kigeragezo icyo ngicyo rero cyo gisaba kubana n'Imana ugakiranuka ugategereza Imana y'ubwayo hanyuma ikigeragezo kimwe twabonye ikigeragezo giturutse kuri satani icyo umuntu asabwa ni ugusenga akaba hafi y'Imana agakiranuka akegurira Imana agategereza haba ikigeragezo umuntu yishyizemo mbaza uti si umuntu w'ikigeragezo gute kigeragezo umuntu agizemo uruhare reka turebe urugero umuntu agiye gusambana avanye ubwandu ntabigizemo uruhare umuntu aragiye ajya mu kabari anywa inzoga arangije bamukubita icupa umutwe barawumena avanyemo uburwayi amaze imyaka nk'itandatu arwaye ingaruka z'icupa bamukubise ku gahanga
icyo kigerezo cy'umuntu bagize uruhare icyo ngicyo none cy'umuntu bisaba umuntu kwihana agaca kuvuga ategereza imana ko bizagenda bene icyo ngicyo kigira n'ingaruka kigerezo nk'icyo kigira n'ingaruka usigara nubwo imana ikubandika ingaruka zacyo ishobora kuba mbi cyane ushobora gukizwa ariko waranduye sida ushobora gukizwa ariko waranduye diyabete bitewe n'uko wananiwe kwikontorora ukavanga inzoga n'ibitabi n'ibindi biraho ngaho ushobora gukizwa ugakizwa uri muri gereza icyo ni ikigeragezo umuntu aba yageze mu ruhande ariko reka tuvuge kuri iki kigeragezo giturutse ku mana mbega iki ngiki ni cyiza ku ruhande rumwe ni cyiza kuko imana iri gutegura imana y'ubwayo aho ikwerekeza irahaza ariko wowe ntuhaze niyo mpamvu imana yafashe abisirayeli ibajyana mu gihugu cy'amasezerano ntiyemere kubacisha inzira ya hafi ngo ikabacisha inzira y'ibizigu kugira ngo igende ibagerageze kwereza yuko aho ibajyanye nitabanza kugenda ibagerageza bazayibagirwa bayiveho kubacisha mu butayu bavuga n'intambara nyinshi zitandukanye aho babuze ibyo kurya aho babuze amazi aho bariwe n'inzoka aho bahawe n'inyanja itukura n'ibindi byinshi cyane ariko imana ari izi ko ibajyana harenze kubaheza iravuga ati aba bantu rero umwana w'umuntu kuva kera hose ndamuzi nkinga mbanze bacishe mu butayu mbacisha inzira kure ngende mbagerageza uyu munsi bageze mu gihugu cy'amasezerano bakarya ibyo batahinze bakaba amazu batubatse bakorora amatungo atari ayabo bakaba mu buzima bunejeje ntibazanyibagirwe ariko icyangombwa cy'uko benshi bagiye biyibagirwa bagenda bitotomba abahagurutse mu gihugu cya Egiputa ntibigeze bagera mu gihugu cy'amasezerano keretse abana babo imana igufashe ikurindire muri iki kigeragezo urimo imana igufashe ikurindire mu butayu yosefu rero turimo tugana tugenda n'ubusoza turi kuri ya topiki yacu n'ubundi ya topiki yacu twise ya topiki twise ngo kugeragezwa n'isezerano isezerano ni ibintu kugira ngo riragerageze yosefu rero bitewe n'ibyose imana amugambiriyeho yemera yuko bamufata bamujugunya muri rwa rwobo bamuvana bamushimayire baramujyana bamugurisha kwa potifari avayo ajya muri gereza aho ageze aravuga ati ibyanjye birarangiye avuga ati imana ajya ngimbwira atari ko ibyanjye birarangiye ariko akomeza kuyizera akomeza gukiranuka igihe cyarageze yosefu aba umuntu ukomeye muri Egiputa ngira ngo n'usoma mu bice 41 43 sinibuka niho yosefu amaze gusobanura inzozi umwami yavuze ati twavaneho umuntu umeze nk'uyu mwuka w'imana aravuga ati niteje nsanga muri igihugu cyose mfite nta munyabwenge dufite umeze nkawe ati kuko ari wowe ibintu imana ibyeretse uhera umunsi wa none nkwiye gutwara igihugu cyose cya Egiputa kuri ngewe ni ngewe uzagusumba gusa mwegura ibyanjye byose n'urugo rwanjye narubonye igihugu cyose ntibishyize imbere ntawe uzinjira utabyemeye ntawe uzasohoka utabyemeye yosefu uyu nguyu ariko hari aho yari abanje guca hari ubuzima yari abanje gucamo imana abanje kujya kumwigisha rero muri ibigezo byose twavuze ushobora kuba nawe uri mu kigeragezo ariko reba ngo umenye ngo ni iki kigeragezo urimo niba ibyo wagizemo uruhare reka nkubwire ngo imana inyembabazi ca bugufi usenge winginge imana wihane ni inyembabazi niba dayimoni satani araguhagurukiye ukaba mu bigeragezo byaturutse kuri satani senga shaka mu maso h'imana wanga icyaha n'igisa nacyo ukererwe gato n'ubuka nini utegereze imana kandi yabwira aturutse ku mana ku muntu uzapfira mu kigeragezo ijambo ry'imana ryavuze mu 331 ngo uwiteka ntazagira ubwo ari kumuntu iteka ngo nawe yababaza umuntu azamugirira ibambe ngo nk'uko imbabazi ze nyinshi ziri uko utanezezwa no kubabaza abantu cyangwa batera agahinda rero ibyo uri gucamo ibyo biramo humura niba byaturutse ku mana
ubwaizo kwizabigenza kada bikwerekereza ni Yesu cyangwa ngo ntabwo ari kubiza mu bategereza nta uzakorwa n'isoni ngo kireka abantu bavuma masezerano n'abantu nibaza kongwa n'isoni ni ugeregezwa imana yarabyemeye humuri kwerekereza ni heza ntuzapfira mu kigeragezo kandi nubwo wasebye kenshi ugasuzugurwa kenshi ukabwira ko imana yakuretse ariko ntabwo yakuretse ntabwo akubagira nubwo bimeze bityo ari kwerekereza ni heza ihimira gutegura imira gutegura umwijima yiza kutubwira ngo ntabwo imana igikoresha abantu batigeze ntabwo igikoresha abaswa ntabwo igikoresha abantu batize igomba kubanza ikakwigisha rero hanyuma wamara gushyika ikabona kugukoresha imana iduha umugisha twe turi ku ijambo rivuga ngo kugeragezwa n'isezerano isezerano Yosefu ryaramugerageje Dawidi riramugerageza dusubiye mu itangiriro Aburahamu ryaramugerageje Sara iramugerageza Hana iramugerageza Daniyeli iramugerageza ntabwo bitazagerageza isezerano riragerageza isezerano riragerageza ariko kandi Imana ibifuza kuko turi ibikoresho by'Imana nawe uri igikoresho cy'Imana rero Imana ifuza kugira ngo igutoze neza kugira ngo n'ejo hazaza ibyo Imana izakora izabaremo icyubahiro reka nsoreze aha ngaha usengera Imana ndagushimiye Imana igira neza tugushime kubw' ijambo ryawe tuvuganye n'ubwoko bwawe reka nyagura ku ngoma ushupuze ubwoko bwawe ushupuze mwene Data unyumva undeba kwihangana mu kigeragezo arimo gutegera isezerano ageragejwe n'isezerano ariko musabiye imbaraga umurinde kugwa isari mwene gucogora mu rugendo bya bihe yahoranye abihoranye urakoze mwuka wera ndambaje mu izina rya Yesu amen Imana iguha umugisha ndagushimira ku bwitange wagaragaje ubwo wanteze amatwi ukanyumva ugatanga ama megabyte yawe kuri telefone cyangwa kuri computer n'ahandi Imana iguha umugisha hanyuma n'ubundi ndabasaba yahunga n'ubundi imwe mudahwema bamwe namwe kudufasha mukora subscribe ndetse mukande hafi amwe ukazogera kandi mukore share muduhe comment kandi mukeneye ubundi bufasha mukeneye kwakira Yesu umwami mukiza ubugingo bwawe ukeneye gukizwa ukabukeneye kujyana mu bwari bwo bwose hasi murabona email yanjye mwasanga nimero zanjye za telefone mureka kuri WhatsApp duhari ku bwanyu kandi twiteguye gukorera Imana mu bwari bwo bwose ngo Imana idushoboze hanyuma naho mutere ku mugambi kumushoboye mukora mu bwo buryo bwose Imana ibumugisha Shalom. Nago, zihela.